Urakoze cyane, ni amahirwe menshi tugize yo kuba muri iki kiganiro kandi tukiri muri aya matariki atangira umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Hano mubanze munarebe, ni umwaka wategerejwe cyane, ni umwaka wavuzwe cyane, ariko ntacyo 2020 rushinde imyaka burya ko byose ni imyaka, ntabwo ntankuje wikoreye nta kindi kintu, ahubwo ni umwaka abantu bashyize mu mutwe kuruta indi, ni nacyo gituma uzabagora kuwubamo. Ni umwaka abantu biyemeje ibintu bawukubitaho, barawushyira mu mutwe cyane, barawiyemeza cyane, buri wese akajya abwira mugenzi we n'uwavugaga ngo yari azi ko atazahageza, ngo ariko ngo ubwo abonye ngo ahagejeje ngo Imana ishimwe ngo nishake imusezerere, icyahageranye nicyo ntamenye. Nuko ariko mu bundi buryo, ibihumbi bibiri na makumyabiri ni umwaka usanzwe nka 2019, ikindi ni umwaka usanzwe nka 2015, ahubwo aho udasanzwe ni mu mitekerereze, ni no mu myumvire. Ni ubundi nta gishya ko abapfa bazapfa, bavuka bazavuka, ingo zizasenyuka zizasenyuka, zizubakwa zizubakwa, abazahomba bazahomba, abunguka bazunguka, abazatega bazatega, abazagenda n'amaguru. Nta gishya rero uzanye, nta gishya, ahubwo ni umwaka umeze nka koroniki. Ni umwaka umeze nka koroniki ukuntu, ku buryo umuntu wese yifuzaga kuwugeramo, ariko noneho abantu bazifuza kuwuvamo, uvuga ati cyame Imana nkabona nyirangije, cyame Imana nkabona nyirangije. Ni umwaka rero abantu bategereje mu buryo nka butatu nza kuvuga. Ubwa mbere, ni umwaka abantu bategereje kubonamo iterambere, ni umwaka abantu bategereje kubonamo impinduka ku gihugu. Ni n'umwaka abantu bategereje kwiyubakamo. Ariko mbibutse ko nubwo umwaka ibyo bintu abantu babitegerejemo, mwibuke ko kuva watangira cyangwa wagera uyu munsi wa none, mwibuke ko mu mageragere yakiriye abantu n'andi magereza n'ibitaro byakiriye abantu, umva rero nta gishya cy'umwaka. Iyo uza kuba ntihagira urwara, iyo uza kuba ntihagira ufungwa, ariko wari umwaka udasanzwe, ariko uje usanga hari ibindi birimo. Rero ntabwo umwaka ari cyo cyihutirwa, ahubwo ko abantu bawugezemo barasabwa iki kugira ngo barebe ko bawuvamo, ahubwo barebe ko bawugeramo, bazarinda baguminura baguwe neza. Hano rero uko birimo bivugwa, Bibiliya cyangwa se n'ikibazo kimwe kirabaza ngo Uwiteka yayivuzeho iki 2020, iki kiri imbere cyangwa se ikiri imbere yuko itangira, mu buryo cyangwa mu byumba by'amasengesho bitandukanye, mu madini no mu matorero atandukanye, ku nkumi n'abasore iki gihugu, ku babyeyi bakirereramo igihugu, barerera mu gihugu no kubana abanyarwanda bizera Uwiteka Imana, ni uwuhe mugambi Imana ibafiteho muri 2020? Kandi se ni igiki badakwiriye guhusha, byaba binyuze mu ijambo ry'Imana, ubuhanuzi, amahame, amategeko n'amabwiriza by'umwami cyangwa se by'ubwami bw'Imana kuri buri wese, cyangwa kuri buri mubyeyi, umusore, umukobwa ndetse n'umwana w'umunyarwanda. Nuko birimo bibazwa. Ikiri aha ngaha, ibihumbi 2020 ni umwaka buriya ku bunani, ubunani ubwo aribwo bwose nta muntu utajya mu rusengero, abenshi mibare myinshi bajyamo ngo bagiye kurangirizamo umwaka. Hanyuma muri izo nsengero twese tujyamo, nta muntu n'umwe nari numva abwira abantu ko hari ikibazo bazagira. Bose barababwira ngo mujyane umugisha w'Imana, Imana ibahaye umugisha. Kandi ako kanya muri abo bantu barimo babwira ngo Imana ibahaye umugisha, hariho n'abazanye kuri randevu bari buvo bahita bajya gukora ibyaha ku kanya direct. Hariho n'abazanye inzoga mu mashakoshi, barangiza gusenga baserebura umwaka ukavamo. None ukibazaho, uyu muntu ubwiye abantu ngo Imana iravuze ngo nimugende mujyane umugisha, ngo nimugende ngo Imana irabibemereye ngo 2020 ngo muzayirya, ngo amasezerano yanyu azasohora, ngo Imana yemeye kuzasohoza amasezerano yanyu 2020, ntabwo Imana ari injiji, nta nubwo Imana ifite ibintu by'ubusa.
hagimana ifite ibintu by'ubusa byo guha abantu nta nubwo ifite ibintu byo gutera inyoni oya umva icyo bibiri bivugaho hubwo kuri uyu mwaka 2020 n'icyo ubuhanuzi buvuga kubakunze kubana n'Imana cyane Imana umwuka w'Imana yavuze ibintu birindwi bikomeye aravuga ngo umuntu wese uzanyubaha kanyumvira uyu mwaka uzamubera mwiza ariko uzansuzugura uzansuzugura ntanyumvire azarutwa niyo aza kuba taravutse nicyo kiriho kabiri uyu ni umwaka abantu benshi bazabona kugira neza kw'Imana mu buryo bwo kuyubaha bakayubaha bakabona umugisha uturutse kuyiteka sisteme yubakitse neza yo kugira ngo abantu bazabone umugisha w'Imana bazabone ibyo bifuza kugeraho ntabwo wari umwaka wo gukora cyane ubundi yabindi urarugenda ukora ntabwo bibujijwe gukora cyane ariko si umwaka wo gukora cyane ahubwo ni umwaka wo kubaha Imana cyane ni umwaka wo kubaha mu witeka ni umwaka wo kumvira Imana umva icyo rero Bibiliya ibivugaho mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri iravuga ngo abantu bose bavuge bati amena ni Bibiliya ibivuga igahita ivuga ngo noneho wowe nugira umwete Imana ikeneye umwete. Igitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo waho wa mbere. Hakavuga ngo abantu bose bavuga batamena igakomeza uvuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe nuwo kwitondera amategeko yayo yose mutegeka uyu munsi Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mwisi. Urumva aho ruzingiye ntabwo rero Imana ikeneye igipindi nta nubwo ikeneye amaranga mutima ya Pascal ahubwo ikeneye ukuri kw'ijambo ryayo Imana ikeneye ukuri kwayo ntabwo Imana izaha umugisha kubera ko yavukiye ahantu heza ntabwo Imana izaha umugisha umuntu kuko yavukiye mu bitaro runaka nta nubwo Imana izaha umugisha umuntu kuko yaranguye ibintu byinshi yagutse mu buryo bw'imicururize ahubwo ibi ni abantu nibareba nabi bizabatera guhagarika umutima kuko muri iri jambo birimo kubaho Uwiteka niko kuzahesha abantu kubona umugisha 2020 ariko abantu nibishinga ngo bari muri visiyo ahubwo bazamanuka bajya muri rwa rwobo birundeho umuriro waka bapfa urupfu n'agashinyaguro kandi bapfa uburyo budashyingurwa ruko umuntu apfa adashyinguwe kandi aho gupfa udapfuye wapfa ukavaho umuntu agapfa ahagaze rwose kajya agenda yarapfuye ariko Pascal umuntu yavuga ati impamvu abapasiteri babwira abantu ayo magambo ni bwa buryo bwo kugira ngo umuntu avuge ibyiza avuge uburyo buri positive ku bantu ababwira abahumurize ababwira yuko ibintu bizamera neza aho kugira ngo ugende ubwira abantu ati nimutareba neza kandi aho abivuze mu izina rya pasiteri nibyo ntacyo bitwaye ariko waravuze ngo ni Imana ibivuze ntabwo ari Imana avuze tugiye nka pasiteri uko mbyumva ndumva Imana izabagirira neza ariko Imana iravuze umwaka uzababera mwiza we yakavuze mu izina rye jyewe nka Pascal uko mbyumva nshingiye ukuntu tugiranye ibihe byiza n'Imana hano nshingiye ukuntu abantu mwihanye mufashe ingamba muri uyu mwaka ndumva ngiye kubaturaho umugisha muzagira umwaka mwiza muzagwirwa ariko bo bakora ikinyoma cyo kubeshyera Imana ngo Imana iravuze ngo muzagira umwaka ntabwo rero ariko Imana yavuze ahubwo Imana yaravuze ngo nibagira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko bazagira umwaka mwiza murakoze cyane hanyuma rero Bibiliya igahita ikomeza ivuga ngo kandi iyi migisha yose niwumvira Uwiteka izakuza ikugereho urebe ikintu cyantangaje Marcel uziko Imana itahereye ku bantu bize twebwe abize ntabwo Imana yaduhereyeho ahubwo Imana yahise isubira hepfo mu cyaro cyaherera abandi mu bahinzi ihita ikomereza ku muhinzi n'umworozi iravuga ngo mwebwe kuko rimwe mutungisha abanyamugi abakora hazabanza kugira umugisha imirima bisobanuke neza nimba tudakeneye kumvira Imana ni umwaka wo kurumbya ni umwaka w'inzara
niba abantu badakeneye kumvira Imana baba bahinga nubwo bashyiramo inyongera musaruro zingana iki nubwo bashyiramo imborera nubwo bashyiramo iki ariko nta kumvira Imana ibiganza bizaba bivumye nta mugisha uzaba mwihinga rya 2020 nta uzabamo ahubwo abahinzi Imana irimo irababwira ngo bazagirira umugisha mu midugudu bawugirire no mu mirima nukuvuga ngo abantu badutoza amatwi banahinga kugira ngo turabasaba imbabazi ngo bumvire Imana bahinge beze noneho batwohereza mu mugito nuko twirira naho ubundi nibitaba ibyo baratwicisha inzara nabibice ibintu bize kutubera bibi kugeza ku rwego wabona n'amafaranga kaburi cyo yagura ugahangayika noneho rero bibiri gakomeza uvuga ngo hazagira umugisha imbuto zo munda yawe urumva ko kubyara ntacyo bitwaye ariko kubyara utubaha Imana uzabyara abana badafite bo kuguhangayikisha gusa mbibutse ko ibibazo byinshi dukunda kugira tubiterwa n'ababyeyi batubyara ko tuvukira mu maraso rimwe na rimwe avumye atazi Imana tukazamukira muri yo karande y'ababyeyi natwe tukabaho gutyo kandi mubyibuke ko ntanga ibyari hene inka ibyari inka ihene ikabyari hene urukwavu rukabyara urukwavu n'umuntu abyara umuntu umusinzi abyara umusinzi indaya ibyari indi umukristo abyara umukristo nicyo gituma rero hano bibiri irimo ivuga ngo mwebwe abizera abakunda Imana nimusenga mugakizwa nimunabyara muzagirira umugisha mu rubyaro ni ukuvuga ngo ibi bintu mubona barimo bavuga ngo turwanye ibiyobyabwenge tugire gute reka tubanze turwanye kwanga Imana twebwe ababyeyi nidukunda Imana ibiyobyabwenge bizijyana kuko abana bacu babinywa n'ubundi natwe barabyose mu maraso bavukamo noneho rero twe nitwumvira Imana hano tuzagirira umugisha no mu rubyaro urubyaro rwacu nizo zaruduhangayikisha izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro nicyo rero bibiri irimo ivuga haraho ikibazo kibaza ngo Imana iravuga iki ku basore n'inkumi ikavuga iki ku bagabo n'abagore ikavuga iki ku bakozi umurongo wa kane uravuga ngo hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe umurongo wa gatanu ukavuga ngo hazagira umugisha igitenga cyawe utu tubotiki ubona dukoreramo ziriya moto tugendamo izitagisa abantu barimo bazamuka bagiye Musanze bashuti bacu barimo bazamuka kuri Buranga bagenda bagiye Gisenyi nabandi na ibyo dukora ntabwo gukora cyane ari byo dukeneye kubahira Imana mu byo dukora Imana ikatwihereramo umugisha utu tubotiki twacu mubona turimo dukora twatumangazini twacu hahandi hose ubona abantu bagenda bashakashakira ni igitenga tuvugira ni icyibo cyacu niho dushaka niho turira Imana izahaduhera umugisha naho ibyo kuvuga ngo tuzakora ibintu byinshi ngo duhangane ku isoko ry'umurimo n'ukurushya umutwe bitarimo kubaha Imana bizapfa murakoze cyane hanyuma Bibiliya ikavuga ngo uzagira umugisha mu majya no mu maza ubu ingendo ziriho kiwe nkora mu by'ingendo abantu bemo baratega cyane bagenda ariko mbabwire ngo bagenda batagenda ni hatabamo kubaha Imana bazaje nta mugisha bazagira bagiye nta nubwo bazagira bagaruka ariko hano bibiri iravuga ngo uyu mwaka abazumvira Imana rimwe wavuga ngo kumvira Imana ese ni kwitega amatwi ntabwo ari kwitega amatwi nkuko baduteza amatwi oya kumvira Imana ni ugukora ibyo ishaka tugahindura ingeso imico n'imyifatire yaturangaga uwibaga ntakibe wasindaga ntasinde wabwiraga mugenzi w'ibinyoma ntiyongere wasambanaga ntiyongere ubuse ko murimo muvuga ngo ni umwaka mwiza ubu nta manza za divorce ziri aho zirimo zibera ubwose ni mwiza ubuse nta bandi barimo basaba gatanya ubuse nta bantu bafunze bazira ubwesikoro ubuse ntabwo ari umwaka mwiza mu bundi buryo ariko ni umwaka mwiza mu kubaha Imana abantu rero nububaha Imana bazagubwa neza umurongo w'iki gitabo ukomeye urimo hano uziko bibiri ivuga ngo uzavumwa mu majya no mu maza nutumvira uwiteka azakohereza umuvumo ibyago bizakuzaho mu byo ugerageza gukora byose kugeza aho uzarimbukira ukamarwa mu isi kandi aguhora ibyaha n'icyaha cyawe gikomeye azaguteza mugiga itakuvaho ugezaho uzamarwaho no guhindura no guhagarika umutima ngo uwiteka abantu nibatamwumvira azabateza guhagarika umutima mu buryo batatekereza ujye usanga umuntu arimo aribaza ngo bana we ngo nubwo nkora ngo ariko ngo banyishyuje ya ngo nubwo ngira gutya ngo ariko banciye ya ngo mbese usanga abantu bahagaritse umutima kandi iyo tuza kubikora twubaha Imana twari kugira umugisha mwiza tukawurya nawe uduhagaze hejuru utekereza ko kino gitabo kinihaniza abakobwa n'abasore ubu abakobwa n'abasore dufite
bubara babeshe ngo bazagira umwaka mwiza ngo amakwe ngo arabaye ngo barashingiwe ngo umva uko bibiliya handi vuga iravuga ngo nutumvira imana no murongo wa ni gice cy'a 28 gutegeka kwa kabiri umurongo wa 30 waravuga ngo uzasaba umugeni harongo rundi izo se bibiliya ugira ngo hari byo ndavanye wanje iyi ni bibiliya abakobwa icyo imana ibavugaho nta kindi niba tubaho imana guteretwa bazabatereta kurambagiza bazarambagizwa abasore bazabona abakobwa babakunda ariko ibyo kuvuga ngo kubaka bibeho nta bizabaho azasaba umugeni harongo rundi ubwo rode vuruse ziracyahari byanze bikunze niba abantu batubashye imana de vuruse ziracyahari kandi ikintu cyambabaje n'abazikora naba bamwe abeshi bose bafite amazina y'amakirisito imana ibaho umugisha murakoze arakoze cyane umuvandimwe Pascal utangiye aduhanurira ibyo uyu mwaka w'ibihumbi 2020 Marcel Karame Prince abanyarwanda bizera ubiteka imana ni uwuhe mugambi ibafitiye muri iki gihe twinjiye mu cy'umwaka wa 2020 bakwiriye badakwiriye guhusha byaba binyuze mu ijambo ry'imana ubuhanuzi amahame amategeko n'amabwiriza y'ubwami bw'imana buri kuri buri mubyeyi umusore ku mukobwa ndetse n'umwana w'umunyarwanda. Yeah. Urakoze Prince nawoze ndimo ndakurikira Pascal buriya niba hari ibintu nkunda bikomeye nuko mvuga buto. Ndabwiriza nange ariko iyo umuntu ari kubwiriza numva ndimo ndagubwa neza kurushaho. Yeah, nawoze rero ndimo ndumva ari mwene data umwe yigeza nganiriza arambwira ati ari umuntu wicarana nawe rwose ukumva ibyo wari wateguye arabitwaye byose. Pascal Imani gumugisha. Nakoze. Prince, ikibazo umbaje ni ikibazo cyiza kandi na Pascal yarabajije ikibazo cyiza gisubije neza cyane. Abanyarwanda bizera uwiteka imana n'uwe mugambi imana ibafitiye muri iki gihe twinjiyemo cya 2020. Ya ese ni iki bakora kugira ngo badahushuye umugambi? Byabinyuze mu ijambo ry'Imana, ubuhanuzi, amahame y'Imana, amategeko n'amabwiriza yayo, ni iki bashobora gukora? Prince, nahoze ndimo ndareba muri Bibiliya, sanga nubwo abantu benshi bakunda guhanurirwa, ahantu hose uramutse ugiye, ukageza akanyariraho, ukageza kizabonwa, ukajya hari naho bita ngo mu rusesi imanza, hari amazina bahahaye, ubundi iriya miti, iriya misozi, wagira ngo hari umuti bajya kuyivanayo noneho iyo mita akaba ari ituma bayiha amazina kuko nk'umusesimanza hari nk'ahantu numvise ngo hitwa urusesimanza niba utanabiza rero nahitwa kuri banguka ngo utabara aho hantu hose abantu bose bahajya usanga bakurikiye ikintu kimwe nta muntu n'umwe umubare mutoya w'abantu ntabwo navuga ngo nta muntu n'umwe nabajyayo bavuga bati ngiye gusenga Imana ngo impindurire iki cyaha cyananiye ikimvanemo ingiri wera numve nkijijwe ubugingo bwanje bwere butungamo ahubwo abantu benshi usanga bashaka kumenya ibizabejo usanga ari kuvuga ngo menye niba kera tukira abana bato twajyaga tujya ku ishuri tugahura n'inyoni yitwa Samusure ka Samusure wa Rusonga urayise tenzapfa noneho rero abakuru abana bakuze imbere yacu ho gato bahitaga bayibaza ngo Samusure nzapfa cyangwa nzakira kabaga kari mu kintu cy'igitoki twabyitaga ubuki noneho kabura ubuki ukakabaza ngo nzapfa cyangwa nzakira kabubuza kakazunguza umutwe uti karambwiye ati nzapfa birarangiye amahirwe twakeshaga Samusa wa Rusunzu ngaho tekereza noneho ugasanga harimo ikibazo gikomeye abantu baduteza amatwi nabo bakumva ko gikomeye kuko umuntu aricara ashishikajwe gusa no kumenya ibizabejo umukozi ashishikajwe gusa no kumenya niba azabona promotion byo gusa icyo ngicyo gute umukobwa ashishikajwe no kumenya niba azarongorwa amagabo ni uwuha umugabo azamubona se mbega ukumva ni ibintu bidasobanutse navuga ko ntago bisobanutse ari uko ubwabyo bidakenewe birasobanutse kuba birakenewe ariko uburyo biri gushakwamo ntabwo ari bwo Bibiliya rero iduha umuti umwe kandi ishaka ko dusoma mu gitabo cy'imigani igice cya mbere umurongo wa 33 tuwabona ijambo rivuga ngo ariko unyumvira wese azaba amahoro adendeze kandi atikanga ikibi ariko unyumvira wese azaba amahoro adendeze atikanga ikibi
Iri jambo iyo umaze kuryumva wumva ko umuti w'ibibazo byose dufite. Umuti w'ubuhanuzi bwose, igisubizo washaka kibazo byose ufite. Kibitse mu ijambo rimwe ryitwa kumvira Uwiteka. Yeah. Niho honyine ribitse. Kuko niba wowe wumvira, kuko hari igihe umuntu aza akakwegera akakubwira hari n'ushobora kuza akaguhanura ibinyoma. Abantu baruzuye cyane. Cyane. Hari umupasteur umwe ndamukunda cyane n'ubu ngira ngo ari kutwumva n'umusaza nkunda cyane kumuvuga ntacyo bintu arayitwa Bodwe yigeze kutubwira ukuntu yaratuye ahantu yajya asohoka mu rugo umukecuru umwe agahita aza kumureba agisohoka mu gitondo kamubwira ati rwose Imana imfashe pasteur nakuruteye nabi narose upfa we pasteur turose mfa warose mfinicwa n'ikise mukece narose imodoka ikugonga mwana wa ayiwe tubisengere bese ngaho reka dusenge ejo yakongera kubyuka umukecuru akagaruka bukeye ngo aza kugira umukecuru atumva ari umukecuru we buri munsi urota mfa ntura narota byibura nagize ikintu cyiza kibirori ntura na buri giye nuko urota mfa Nta kintu na kimwe cyiza urandotera. Umukecuru ati none se ko ari Imana ibi binyeretse cyo nabwiye atumva rero umukecuru. Umunsi wongiye kurota mpfa. Ntuzaze kubimbwira. Uwo uzabisengere kuko kuva ari wowe ubibona. Buriya ni nawe washobora kubisengera. Hanyuma rwose ntugire ikibazo nange nzayasenga ariko niwongera kubibona ntuzaze kubimbwira. Icyo gihe bitubwiye muri 1996 ubu turi mu mwaka w'2020. Kandi umuntu aracyariho. Aracyahari. Ni ibintu rero bitangaje abantu bafite ukuntu bashaka kureba ejo hazaza. Ariko akenshi abantu bashaka kumenya ejo hazaza bahuriramo n'ingorane nyinshi kuko buri gihe babwirwa ibikomeye gusa. Nta hantu usibye abashaka kubabeshya. Ubundi umuntu abashaka ni ukuvuga harimo ibintu bibiri. Umuntu ashobora kukubwira ibyiza kubw'inyungu ze kubw'ikintu akubonyemo. Ariko bibiri jimbwira ikintu kimwe. Niba wowe ukiranutse ukaba umaze kumva ko kumvira Imana ariho wabitse ibyawe ibindi ntago bikureba wowe kiranuka asigaye uri umutungo w'Imana Imana nivuga ko upfa ugende upfe nyine witahe ariko burira navuga ko ari amahirwe hahirwa bapfa bapfira mu mwami icyo ngicyo noneho nta mpamvu rwose yo kwicara ngo numve nshishikajwe nuko nzabaho nkuko nzapfejo bibiri yivuga ikintu kimwe Ndimo ndasoma ijambo ry'Imana Pascal amaze gusoma nonaha igihe yarivugaga nahise ndebamo umurongo wa munani mu gutegeka kwa kabiri bice 28 umurongo wa munani uravuga ngo Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe harimo irindi ijambo rivuga ngo no mu byo ugerageza gukoresha amaboko byose aha hantu unahatsindagire ntabwo Uwiteka azabwira umugisha azategeka azawutegeka amen ntabwo azawubwira kuko ibintu byose ntibyumva ariko itegeko azategeka umugisha ubundi rero nabonye abantu bavuga ngo kutiga biragatsindwa bityo abantu benshi bicwa no kutamenya uzi ko umuntu ashobora kwicara ukaganira n'umuntu akagwaza ati se prince ujya gusengera kuwe musozi utuhe kensengeri wanje ntahamuraje ati yewe waraguye wakabyara naraguye ahubwo giye namaze gusobanukirwaho umugisha wanjye ubitse umugisha wanjye ubitse mu kubaha Imana umuntu ukeneye kumenya ubuhanuzi muri uno mwaka no mu yindi zaza ngira ngo murangire ubuhanuzi Imana iri kuvuga butavangiye butateye ikibazo na kimwe ijambo rirambwira ngo niba ushaka kuzagirirwa neza tangira umunsi witoze kugira neza yego ubwo nubuhanuzi butavangiye Yesu yaravuze muri Luka ibice 6 murongo wa 38 aravuga ngo urugero rutsindagi rucugushije rusesekaye nirwo muzagererwa kuko urugero mugereramo arirwo muzagererwamo namwe nukuvuga wowe niba ushaka promotion urashaka promotion mu mutwe wawe harimo promotion urumva wifuza gutera imbere mu kazi urumva ushaka ko abakoresha bawe bakuzamura ikora kuko hari igihe ureba ugasanga umuntu arimo aranyuranya n'ibyo ashaka kugeraho ugasanga umuntu arashaka promotion ni umuganga uvura kwa muganga niwe wa mbere ukererwa
abaganga abarwayi baraza yibere muri internet uyu muntu arashaka promotion se ikora iki niyo wayihanurirwa na archbishop na hari umuntu wadusekeje ejo bundi twaramusuye aratubwira ngo we ngo ni apotre bishop revera pasteur karabaye byose wenyene we byose nibyo yaye baradushimisha dusetsa niyo wabihanurirwa nuwo nguwo ufite titre zingana gutyo amategeko n'amabwiriza mu bwami bw'Imana birakurikizwa nawo zindimo ndasoma bibiliya sanga umuntu wese ugira nabi cyangwa ugambirira kuzagirira abandi nabi yaba muri uyu mwaka cyangwa mu yindi zaza amenye neza ko ubuhanuzi Imana imuvugaho nuko ibyo ngibyo akora bizamugarukaho uko uko wagenje twasomye ijambo riri muri Obadiya urakoze Imana ikomeje uko wagenje ni kuzagenza gice cya mbere umurongo wa 15 haranditse ngo uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo wagize bizagusubira ku mutwe hari ijambo nari ndimo ndasoma ubuhanuzi bumbwira abantu bahanuza abantu bahuguza abandi ubuhanuzi bumbwira abantu bambura abandi niba uri mu mwaka w'2020 wambura abandi uba mu nzu waririye amafaranga uba mu nzu ntuyishyure uba mu nzu nyirinzu yakwishyuza ukamubwira ejo bundi ugambiriye kuzavanaho urugi hari abantu basigaye bava mu mazu y'abandi n'imfunguzo bakazitwara aho ni umuhemu akazi agafunga funguzo akazitwara hanyuma ugasanga nyirinzu asigaye ajya kuburana abaza ku kagari ati mwamunshakiye imfunguzo zanjye yarazitwaye uyu nawe akajya kuri kizabonwa no kuri kanyarira ngo ari gushaka umugisha mu mwaka w'2020 ijambo ry'Imana ubuhanuzi butavangiye riri kumubwira ngo Yesaya igice cya 33 umurongo wa mbere ngo numara kunyaga uzahera ko unyagwe kandi numara kuriganya bazahera ko bakuriganya rero sintekereza ko abantu babibwira umugisha hari umugisha abantu bibeshye abantu benshi bibeshye umugisha bakavuga ngo kuba ufite ibintu bigaragara amazu ibintu nk'ibyo ngo ni umugisha ahubwo umugisha ni ugutunga amahoro nta n'icyo ufite amen kandi umugisha abantu badatekereza njyewe hari abantu baje kundebe wanjye yego arambwira bati banyita pastor pastor twari tuje ngo turebere ngo iki Imana ituvugaho mwari muje ngo mbarebere nti niko ni muri mvuzo cy'Imana bavugaho mbaza umwe ndamubaza nti none se ngo nyine ngo urumva ngo umugabo wanjye ngo asigaye ataha saa saba z'ijoro ngo nagira ngo mbarize Imana ngo ahantu abari ibyo ni ibintu dukwiye kubaza Imana koko ndangije ataha saa saba z'ijoro naraganiriye se ngo hoya akora iki se ngo ni umucuruzi none se nibura waba uzi yuko saa saba z'ijoro amajerwe bigikinguye waba uzi ko saa saba z'ijoro umuntu aba ari ku kibuga agiye kuzana utuntu waba uzi izo saa saba aho aba ari ndangije ndamubwira nti wowe nta masengesho mfite ntugira n'amahirwe warataha abandi barababuze burundu bahirukaho batera inda wowe ugira n'amahirwe izo saa saba agataha ntayo saa amasengesho genda muganire n'umenya aho yagiye ubone gusenga hari n'igihe umuntu asengana ubujiji n'imyumvire hari n'ibintu abantu babamo by'ibigare by'icyuka gusa byaho ngaho hamwe uhura n'umuntu mu muhanda ngo ndebere ukamurebera niba umurebera uri iki sinzi icyo bibiliya irimo ivuga hano iravuga ngo arababwira ati nimugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ugakora ibitunganye mu maso yayo ukumvira amategeko yayo ukitondera ibyo yagutegetse byose nta ndwara nzaguteza muzanateje abanyegiputa kuko ari iryo Uwiteka ugukiza indwara amen prince icyo navuga nuko Imana ibitse ibintu byiza byinshi mu kuboko kwayo ku muntu wese uyumvira nta kurobanura ku butoni kuri yo ku Imana nta birobanura ku butoni nawe zinsoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwa Tito igice cya mbere umurongo wa 15 sanga handitse ijambo rimbwira ngo byose bibonereye ababoneye nyamara nta kibonereye abanduye batizera ahubwo bononeka ubwenge n'imitima yabo niba uzi neza yuko ushaka mu maso h'Imana ushaka kugira ngo uzarambe ngo uzakore umurimo w'Imana ushaka kugira ngo uzarambe ngo ujye ufasha abantu ushaka kugira ngo uzarambe ngo wubake iki gihugu ushaka kugira ngo uzarambe ukore ibyiza amahirwe ari imbere yawe ukwiye kubanza ukicara ukibaza ngo mbese ubundi ndashaka ko Imana indinda kugira ngo ugenze amariki
Buna nabonye Dawidi avuga ikintu cyiza. Cyiza nakunze cyane. Dawidi yaravuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama kugira ngo nge ntekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze. Urumva impamvu ya Dawidi yo kurama? Impamvu ya Dawidi yo kurama nta buryo atarama, ntibishoboka ntibikunda. Afite umugambi mwiza. Afite umugambi mwiza. Afite vision nziza. Afite vision. Nuko uvuga Dawidi yazarama uko byagenda kose. Abantu bajya bavuga ngo abeza ntibaramba. Ninde wabibabeye? Abeza ntibaramba. Ni ikinyoma. Je nasomye Bibiliya. Paska nta hantu wansomye muri Bibiliya. Kanze mashaki. Ahantu nasomye Bibiliya havuga ngo kubaho Uwiteka bitera kurama. Haranditse ngo mva ko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo ukora ibyaha no wa Satani. Yeah. Urumva? Ngo kandi gukiranuka kudukiza urupfu. Amen. Kubaho Uwiteka bitera kurama. Amen. Ariko imyaka y'umunyabyaha izaba mike. Yeah. Iyo ni imigani igice cya 10 umurongo wa 27. Imyaka y'umunyabyaha izaba mike. Izaba mike. Niyo uyu munsi baguhanurira ko imbere yawe hari ibyiza. Ariko uri umunyabyaha. Iyo turimo turavuga umunyabyaha, turabavuga butumwa abantu baravuga ngo ninde sutari umunyabyaha. Burya hari abantu batari abanyabyaha. No kwiyorohereza. Reka nkubwire. Burya tuvuga umunyonzi kuko anyonga igare. Tuvuga umumotari kuko atwara moto. Tuvuga umushoferi kuko atwara imodoka. Yego. Umunyabyaha ni umuntu ukunda ibyaha. Yego. Unezezwa nabyo, ugira feeling yari kubikora. Burira avuga ngo barari nkera. Bara nukuvuga biramushishikaje. Ariko harabandi badashishikajwe n'ibyaha. Iyo aramutse agize nakakora gatararahungabanye. Adasinzira ubwoba buramufata. Uyu munsi niba gukora ibyaha bikunezeza ukumva aho gushaka kwiyongeza uri umunyabyaha. Bibiliya iravuga ngo nta kiza urindiriye kiretse niwihana. Kubera yuko ni umunyabyaha yarindwa kari ijana arindiwe kugira ngo yihane gusa. Ariko niba atihaniye abanyarwanda bajya bavuga ngo iminsi y'umujuri ba 40. Ni ukuvuga rero ubuhanuzi Imana irimo kukuvugaho iravuga ngo nunyumvira nugendana nanjye numara amaza gukora ibyiza umwaka uzakuryohera uyu mwaka uzakubera mwiza n'indi myaka izaza kera winajya kure gutegeka kwa kabiri gice cya kane ho haravuga ngo wirinde gusa ugira umwete wo kurinda umutima wawe we kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye bye kuva mu mutima wawe iminsi yose amen ahubwo bimenyeshe n'abana bawe n'abuzukuru bawe ubita gutangaza ko turi hano mu kiganiro hari abantu bari mu modoka barimo bavaho bari bagiye kwigenza uko bashaka cyangwa se hari n'abarimo bajyayo ariko Bibiliya ikavuga ngo wirinde gusa ntugire kwibagirwa ubundi nta n'umunyarwanda wagakwiye kubwirwa Imana ahubwo abanyarwanda bagakwiye kuvuga Imana kuko barayibonye mu buryo butandukanye n'ibindi bihugu. Amen. Murakoze cyane. Dore Prince kugira ngo nsoze ikibazo cyawe. Waruvuze uti noneho byawe binyize mu ijambo ry'Imana mu buhanuzi mu mahame amategeko n'amabwiriza y'ubwami bw'Imana n'icyo umubyeyi umusore se umukobwa ndetse n'umwana w'umunyarwanda yakora kugira ngo iyi myaka izamubere myiza. Uyu mwaka uzamubere umugisha. Uyu mwaka n'indi zaziza mu mugisha. Nta kindi. Icya mbere ni kimwe. Bibiliya igimbwira ari umuntu wari wakoze ibyaha bikomeye. Uyu muntu yitwa Kayini. Yari yishe murumuna we. Ariko natangariye Imana. Ije kumureba, yaje kumubwira ikintu gitangaje. Iramubwira ngo nukora ibyiza ntuzemerwa. Ari ibintu bitangaje rwose. Niba rero wowe ugambire gukora ibyiza, ni ijambo riri mu itangira ibice 4 umurongo wa 7. Haranditse ngo nukora ibyiza ntuzemerwa. Ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugaha tugira ku rugi kandi niwe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka. Yego. Aha ngaha rero umuntu uri kutwumva ashobora kuvuga atari ko aba bavuga butumwa ko ubundi tuzi ko Imana ivuba iri imvura yaba babi n'abeza kubera ikibo barimo baratsindagira ngo umuntu nadakiranuka nta mugisha uzamuzaho. Reka mbabwire Bibiliya ivuga ikintu kimwe. Mwari muzi ko Bibiliya ivuga gukira umugisha umunyabyaha abona ivuga yuko uyu mugisha ubundi utaba ubikiwe we. Kuko nonese niba bibiri vuze ngo imyaka y'umunyabyaha izatuba umugisha ubonyeye muri utwo twakadukeya urumva ari uwawe ntabwo ari uwawe kuko bibiri ivuga ukuri niba dukeneye umugisha dukwiye kuba rwose tuzi neza ko turi abanyamugisha. Niba uri umunyamugisha umugisha uzakuzaho mu rugo. Iyo turi mu rugo umwana wese w'umukubaganye umwana wese ufite icyo yikeka abafite urubanza bavuga ati papa naza arampitana
ariko umwana wiriwa mu rugo umwana ukora ibyo se ashaka nta nubwo wirirwa umubaza ngo papa warakurakariye arandakariye se turafiki papa arandakariye yewe papa arandakariye gute icyo nabwira rero umuntu uri hano n'ukubanza kwiyuzuza n'Imana niba we ashaka ibyiza muri kino gihe Imana imufiteho umugambi mwiza ubuhanuzi buvuga uyu munsi buri kumubwira ngo uzarama ntuzapfa kandi uyu mwaka ntuzawuhangayikiramo uyu mwaka ntuzawuhangayikira nayo yarabuvuza mu 8 kuri 5 aravuga ngo nushaka n'Imana umwete ukingenge ishobora byose iyaba waruboneye iyaba waruboneye kandi ugakiranuka n'ukuri byatuma iguhugukira igatuma ishyira ihirwe mu kibanza cyawe mu kiganza cyawe hakiranutse nubwo itangira ryawe ryari rito abyumvise noneho nubwo itangira ryawe ryari rito ariko amaherezo yawe wakunguka nicyo ngicyo urakoze cyane tuti bakunzi b'ikiganiro shoza uyu munsi turimo turabira hamwe ubuhanuzi ku mwaka mushya wa 2020 ni byinshi twumvise umwaka twumvise umwaka utangira ni byinshi byahanuwe nabagiye babwirwa yuko Imana ibabwiye ibi babwiye biriya ariko nkuko abakozi b'Imana bagiye babitubwira ntabwo Imana ikubwira yuko hari ibyiza bizakubaho kandi wowe utarimo gukora ibyiza ni ngombwa yuko ubanze ugakiranuka kugira ngo umugisha w'Imana ukuzeho ndabivutse yuko ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro ohereza ubutumwa bwawe kuri nimero yacu ya Kate Radio musanzwe mwoherezaho ubutumwa bwa WhatsApp kuri 0788333100 ni 0788333100 niyo nimero yacu ya WhatsApp ushobora kohereza ubutumwa bwawe ukagira ikibazo ubaza cyangwa se inyunganizi utanga kuri ikiganiro cyacu cy'uyu munsi Pascal Karama bikomeje kugaragara ko abantu bari bubashywe mu gihugu no ku isi hose muri mu Burayi muri Amerika muri Afrika mu bihugu nka Nigeria n'andi bazweho nk'abahanuzi nk'abakozi b'Imana bakomeye ibyo bakoze birimo kurangira nabi tubonye insengero zubatswe mu bishanga muri mu bihe abantu babwirwa kwitanga kugira ngo bitarenze 20 izi nsengero zose muri bitarenze 2020 zigomba gusenywa kugira ngo zijye ahandi hatari mu bishanga kandi zaratwaye amafaranga atagira ingano ibikorwa remezo byubatswe serivisi zikorerwamo zivumwa n'abantu n'abazigana amadini n'amatorero akomeje guterwa umugongo n'abayoboke aho hari abahitamo cyangwa bafata icyemezo cyo kujya basengera mu ngo zabo Uwiteka arahanura iki ku banyamadini bifuza kuzasoza neza uru rugendo Uwiteka arabwira iki umukristo mu bihe by'iterambere ryihuse mu gihe turi mu cyerekezo cya 2050 ahangaha hari ibintu ntaza gusubiza ahubwo naza ku kuzabwira cyangwa se bazabaza babishinzwe ariko umva icyo bibiri ivuga bikomeje kugaragara ko abantu bari bubashywe mu gihugu no kwisi yose n'ahandi nk'abahanuzi nk'abakozi b'Imana ibyo bakoze birimo kurangira nabi nyakubahwa prince ubu twese ureba gutya nta muntu numwe dushobora gutangira ubuhamya agihumeka nta ntwari nzima ibaho intwari yitwa intwari itakiriho nta ntwari nzima ibaho aba bantu ibintu byabo birimo birangira nabi ntabwo ari uko bari bakunze ko byarangira nabi ntabwo bari babikunze no muri planification bashyizemo ntabwo bashyizemo ko ibintu byabo bizarangira nabi ahubwo bahagurutse bavuga ko bagiye gukorera Imana rimwe n'Imana ibahamagaye nimusoma Bibiliya rero murasanga abantu benshi Bibiliya haraho ivuga ngo umuhanuzi utumviye Imana yicirwa n'intare mu nzira utumviye Imana yiciwe n'intare mu nzira ariko yari umuhanuzi
yavumye igicaniro umwami ngo mutunga urutoki aramubwira ati we n'ikindi gihe nukongere aramubwira ati ukanunga urutoki nkande ndi umukozi w'Imana ngo kuboko kuranyunyuka umuhungu akora imirimo y'Imana akora ibitangaza ariko havamo kwirara kandi iteka ryose yubahiruka mata mushogororwa nta mushobora kubonye kose karohayo birangira uturitse icyiza n'ukurya duke ukaryama kare kandi igihe cyose utaramenya ko umwanza kubaririza nk'umukunzi cyangwa kurwaza nk'inshuti no kugwa biri hafi rero ruravuga ngo nuko ndabatumye mugende mugira ubwenge nk'inzoka ariko mubeho nk'inuma mutagira amahugu ntabwo rero irangira nabi ry'aba bantu ari uko ari umuhamagaro bari bahamagawe n'Imana nta nubwo ari uko bari bahamagawe nk'uko bifuzaga kugwa cyangwa se kurangiza urugendo nabi ahubwo rimwe na rimwe habamo za ntege nke no kwirara habamo kwirara kandi ikindi natanga cy'igisubizo kinarambye niriwe njya muri detaye wambaye imyambaro y'urugamba ngo atabare niko bibiri ivuga ye kwirata nk'uyikuyemo atabarutse n'abandi bazagwa n'abandi bazarangiza nabi ahubwo twavuga ngo ni iki twakora turinde ibisigaye icyo gihe uravuga ngo mana uzame iherezo ryiza insengero zubatswe mu bishanga mu bwitange bw'abaturage n'itorero n'ibiterane ibyo byo ntacyo nabivugaho bazabibaza ministeri bishinzwe hanyuma hano hakavuga ngo zakakwiye kuba zashyizweho n'amapine zikimuka n'ubundi abayatanze ntibapfuye bazongere batanga andi n'umugisha baba bakorera bongere bubaka izindi nsengero ahabugenewe kuko ikibazo kitareba umuntu umwe n'ikiba ari ikibazo keretse iyo biba ari bo bonyine bireba ubwo bireba bose si ikibazo ibikorwa remezo byubatswe na serivisi zikorwa n'abagenerwa bikorwa amadini n'amatorero akomeje guterwa umugongo n'abayagana ibi nta kindi watanga ni ijambo rimwe rivuga ngo n'ubuhenebere buteye ubwoba ubwo mu minsi y'imperuka ko abantu bamwe bazaba bikunda turi mu gihe cyo kwikunda abantu bazaba bakeneye inyigisho zihuye n'irari ryabo rero ntabwo umuntu ashobora kujya kwigira ahantu bidahuye n'irari rye umuntu wese anywera mu kabari bamukopa cyangwa se anezezwa n'umuziki ahasanga aba rero kuba barimo bagenda nta cyaha kirimo nta n'ishyano ryaguye na kera na kare na kora na data na biramu barigumuye kwa Mose na Miriyamu yaragiye ariko umurimo w'Imana ugomeza ukorwa umwe yava mu gihumbi ariko igihumbi cyasigara muri umwe kandi abasigaye bakuba ku murimo Imana ntigihomba nta nubwo Imana igigwamaka ahubwo ahangane handi bavuga ngo yewe Gideon we njyanirizo ngabo kukageza tuzigerageze turebe abantu bagakwiye kumenya ko bari kukayunguruzo karimo kabayungurura hanyuma tukareba baza gusigara banywesha amashi batajabaguza ururimi rero abo ngabo bose ikibazo bafite abahishisemo gusengera mu ngo zabo Bibiliya iravuga ngo uwo tudasangiye uwo tudateraniriza hamwe arasandaza kandi utari uwanjye utari mu ruhande rwanjye ni umwanzi wanjye ikongera ikavuga ngo nimukirangize guteranira hamwe iyo umuntu yarangije kwirengagiza guteranira hamwe aba yageze mu yindi etape ya gatatu yitwa kugwa gwirengagije abandi bantu ntabwo rero ikibazo kibaye mu itorero ryawe cyangwa mu rusengero rwawe cyagakwiye kukubuza kugomeza gukora kabiri hari ikindi abantu tujye dukomura usyo dukome n'ingasire hari nuba yarabuze uko agenda akavuga ati sije wahera Imana niyo imfashije niyo ibikoze kuko nabaga arutwaga no muri purigatori ko ari abantu baba ahantu ariko hariho n'abantu batumi wabo hasenyuka kubera bo Imana ikavuga ati abantu mbona badakwiye no kuba ahangaha erega nta wamenya ibintu byose buriya nta wamenya ibintu byose keretse Imana yiyiziye muri sidiki ikagivuga ngo iki kintu ni iyi mpamvu ariko burya nta kintu ku isi kibaho kitagira impamvu Imana rero igomeze ibafashe naho ibyo abantu barimo bagenda baterwa umugongo n'abanyamadini n'ubundi n'abanyamadini twari kuba barahubwe iyo bawutera Imana kuba barawuteye abanyamadini bakagandukira Imana ntacyo bitwaye ariko iyo bawutera Imana bakayoboka abanyamadini ni ubwo nibyo byari kutubabaza ubwo rero bumva baraho bagikishijwe aho nta rubanza rurimo rwose kandi kwiringira Imana niko kwiza ikimana idusaba ni ukuyubaha ikimana idusaba ni ukubana nayo ikimana idusaba ni ukugendana nayo murakoze cyane ubwo ntumwunganiye buriya Pascal niko tuvuge niba urusengero rwarubatswe mu gishanga ubundi kwibeshya byo bibaho birashoboka ikosa rishobora kubaho rikanahungabanya abantu
nukuba uwaruru yoboye yarababwiye ko Imana ari hirushize kandi barabitunze mu mitima icyo icyo kiba ari kibazo Imana yavuze ko itwo idushyize aha kandi ntituzahava babivuze bonyine ntangorane ariko nka bya bindi umuntu ahagarara kubunane akavuga ati uyu musengera ati uyu mwaka Imana iguhaye ibi ukazabibura bibiri ivuga ikintu kimwe ni nacyo kintu abantu bagomba kuba maso kubera yuko umwana w'umuntu ni umuntu ajya agira santima ashobora gufatwa n'amarangamutima akavuga ari kuba wabwira abantu kufashwe na wigeze kubivuga kora kunezerewe wumva wishimye ati ndiyumvamo ko twakubaka nta kibazo ariko kuba wabeshera Imana ngiravuze ngo twubaka ukavuga ngo Uwiteka aravuze ngo twubaka hanyuma ejo hagasengwa ibintu by'Imana ntibisengwa ibintu by'Imana ntibisengwa nabibwira abantu hano ariko nkababwira ngo umwana w'umuntu ashobora kujijwa ashobora guteshuka uyu muntu agomba gutinyuka akabwira abantu ati cyagiye burya namaranga mutima yari yafashe ntabwo yabisubiramo have we have ntabwo yabitinyuka gute kandi we igihe cyose yarabaye type waho hano na muntu reka guhurugero Marseille njewe natonganye n'umuntu ariko gutongana gukijijwe umuntu yarantumiye arambwira ati barakaje ati ndabizugira ijambo ry'Imana ni rwose ati nubona akanya ati turagutumiye ati tugira igicaniro cyiza atamavuta umubwire nse murayacuruza ati hoya atamavuta y'Imana ni ye nturakoze ndangije mugeze iruhande anjyana muri ofisi ye arambwira ati rero atabakristo banje nta muntu uje ubabwira ibintu bikomeye ati ushaka ijambo ryiza ry'icyokere atubanyokerere nibashaka batahana icyo cyokere ndangije ndamubwira nti mabiriya yawe irimo icyokere yanjye nta kibamo birangira dushwanye arambwira ati sinenze kuri mu bigutya ati ntabwo naguha ijambo imbere y'abakristo banjye ati bakunda abantu bababwira utuntu twiza ati genda ndigendera aranambwira ati pu nanjye nti pu ndigendera rero niba umuntu bantu muduteze amatwi nimba wowe uzi ko ufite uri mubi ubundi bakubwira ibyiza bate wowe umuntu ni maraya umuntu ashatse abagore bane bose batandukana wowe urimo uramubwira ngo nuwo babana suwe uwa mbere babyaranye abana bane aba bana bane yababyaranye n'inka bazitwa bande urabwi umugore baramubwira ati umugabo mubana mu nzu su wawe Imana kandi uwo mugabo mubyaranye gatanu umwagiye kubyarana gatanu iyi Imana ninjije ku buryo mujya kubyarana gatanu ibone uwo mugabo atari uwawe ahubwo kubera ya maranga mutima n'ubuyuko abantu bafite abantu bakeneye irari ryabo babwira irari ryabo babwira ibihwanye n'irari ryabo Imana irakuzamuye haleluya oh rita shaka yara mama ndimo ndabona nibyo abantu bakeneye kumva barimo babona ndimo ndabona Imana ikuzamuye ndabona uhawe promotion mu kazi ndabona hari uwigeze kumbwira ngo nsengera ngo mu kazi tuzakora ikizamini cyo kugabanya abakozi nawe bazakugabanyamo ntinawe bazakugabanya umuntu ukoze imyaka ingana 12 ntibazakugabanye bagahunda utari wakora n'umunsi n'umujye kuruhuka ubu nawe arye ntayo masengesho nahubwo nsengeye umushumeri uzajya mu mwanya wawe ngo mugire umugome benga umuntu ukoze imyaka 12 yaruhutse abandi bagakora ko ari isaranganya arambwira ngo sinenze kuri umugome benga nti ntabwo ndi umugome ukoze imyaka 10 urashaka kwiyongeza ari umushumeri utararya n'igihumbi kandi byarangiye bamugabanyije koko arambwira ati wane uyu mwaka ntisinera umwaka ubwo wagiye muri Imana agira ngo igaburire ariko buriya Pascal hari n'ikindi kintu ibyo byo byose mu bintu by'ubugingo buryo umuntu wese abakwiye kubanza kureba ku ruhande rwe kabati Imana ingirire neza ko burya nanejejwe na wa mugabo Yesu yavuze w'umukoresha w'ikoro ngo yagiye mu rusengero ngo umufarisayo yaraje asanga umukoresha w'ikoro yamusanzeyo ariko umukoresha w'ikoro ngo yari yatinye no kwigira imbere yicarira inyuma aratuza ngo asengera mu mutima farisayo ngo aratambukaga imbere avuga ngo ndagushima Imana ko wangiriye neza niriza ubusa gatanu mu cyumweru ntanga kimwe n'icumi n'amaturo kandi nta nubwo meze nk'uriya mukoresha w'ikoro ariko umukoresha w'ikoro yabaye umunyabwenge cyane icya mbere yayizi ko ari umunyabyaha aravuga ati mu mwami Imana sinatinyuka no kwigira imbere yawe aho ndi hano gusa ndebe ngire neza kuko jyewe ntacyo nabona mvuga none ni gute umuntu aza akazaze gushaka ubuhanuzi yicaye aho
ubundi yagombye umutima ubundi w'ububizi neza ko atari mwiza ubusuku uhagaze niba uriya muntu aje imbere yawe akakubwira ibyiza kandi uzi wowe bibi wakwiye guhita uvumbura uriya muntu ko atari umuhanuzi ubu ngubu urimo guhanurira ko atari umuhanuzi nigeze njye ahantu rimwe Prince nigeze njye ahantu rimwe hakurigiye za Rusizi ngenda ahantu hari hari icyumba cy'amasengesho ahantu bitaga sinzi ko ubuha gisengerwa bayitaga mu Burunga bavugaga ko babona ngo barabona cyane arareba ngo bararundura ngo ujya kwinjira ngo bakagushyira ku ruhande bakaganiriza nanjye nabyo ni ikiyobya bwenge nuko nitegereza ukuntu abantu bari ku murongo bameze nk'abafata imiti ndavuga ntariko ubu bitandukaniye he na bya bindi by'abapfumu baba mu cyaro hiryiriye kubera ko Imana irashaka umubano wihariye nanjye ntabwo Imana ishaka umubano inyuza mu wundi ngo ungereho oya nicyo ngicyo cyo kureba uyu munsi rero ikibazo Prince warubajije barakagira ni ikibazo gikomeye buriye birashoboka cyane ko uyu munsi tudabona ibisubizo byose ariko turasenga ngo umwuka w'Imana atanga ibisubizo ku bibazo tubaza bazo by'abanyamakuru ndabizi babikomeye ariko umwuka w'Imana atanga igisubizo umunyarwanda uduteza amatwi umuntu wese wumva ikinyarwanda umwuka w'Imana muhe igisubizo naho twe tutakigira naho twe tutabona icyo dusubije Imana imuhe igisubizo Imana ikeneye kutubona kubera ko Imana yaremye umuntu ishaka kwagubwa neza nta muntu Imana yaremeye guhura n'ibibazo ntawe ariko Satani abantu nibo biteje ibibazo bumviye Shitani kuko nasomye Bibiliya nsanga Bibiliya yo hari ijambo Dawidi yavuze ahantu ndarikunda yaravuze ngo arimo arasenga Imana avuga ijambo rivuga ngo kuko utari Imana y'intambirira kibi nta munyange sombi uzabiwawe ni ijambo riri muri Zaburi ya gatanu umurongo wa gatanu Uwiteka ntabwo ari Imana y'intambirira kibi ni ukuvuga ngo munyakibi ntaho bahurira oya ntabwo ari ibyo ntabwo yo ishobora ku iriya jambo intambirira kibi Pascal rifite ikintu rivuze dore ukuntu rivuze hari ukuntu wowe wicara umuntu ukaba umukunda nawe yakora ibibi ukumva ntacyo bivuze ukabyirengagiza kamuhishira nicyo burya biri bivuze Imana yo ntabwo ari ukwiri Imana yabwiye Dawidi yakundaga yatumyeho umuhanuzi Samuel avuga ngo nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka agenda nshaka ariko Dawidi amaze gukora ibyaha na Mukawuriya amaze gusambanya Mukawuriya akicisha Uriya ntabwo Imana yavuze ngo yanshuti yanjye Dawidi aramubwiye ngo urambabaje fair play ntabwo Imana ikora fair play ntabwo bibaho abantu bari hano ntabwo wavuga ngo giye ntanga icya cumi cyinshi hari abantu bajya babikora icyo rero icyo kintu kigiye kuba sinzi niba mwarakurikiranye indirimbo y'umuhanzi w'umuganda witwa Wilson Bugembe yariri uzi ko abantu basigaye bashima Imana bashima Shitani mu izina ry'Imana hatagira unyumva nabi reka nsubiremo abantu basigaye bashima Shitani mu izina ry'Imana iyo ndirimbo ivuga gute indirimbo ya Wilson Bugembe iravuga ngo iravuga ngo no umwana w'umukobwa yakoraga mu rusengero akora isuku protocole ariko akaba nta telefone agira bukeye arasenga abwira Imana ati wazamaye telefone uwo munsi yashoje amasengesho anyura ni ndirimbo ibivuga anyura ku mugabo ngo witwa Thomas amuhereza telefone ariko aramusambanya muha telefone mu gitondo umwana agaruka gushima Imana ati ndashimira Imana niba akatonda kubanga yampata akasimu ngo arashimira Imana kubera ko yamuhaye agatelefone agishimira Imana marayika bazanye telefone guha wa mukobwa asanga wa mukobwa afite telefone asubirayo abwira Imana ati nsanza yifite Yesu ari yizira araza rero arabaza ati kuri munshimira ngo naguhaye telefone twahuriye hehe mu rusengero Yesu mukoze so ni gutyo mu rusengero ati uje nawe twahuri subira wishimire Thomas waguhaye telefone amaze gusambana njewe yanjye nari nayikubiki agahita akomeza ijambo avuga ngo abe abahe ngo shitani abahibye bagashimira Imana mu izina rya Shitani ngo Shitani akarushaho kugira imbaraga abantu benshi rero bajya bakora ibintu by'imivumo noneho bagahabwa imyanya yo gushimira Imana ariko bashimye Shitani ubyumvise akagira ngo ni Imana yamugiriye neza ariko ari Shitani noneho rero kuko Imana atari intambira kibi ikavuga ati nubundi yaba ari wowe yaba nabo mushimanye mwese kimwe mbaye mbaretse ndebe kuzisubiraho ariko abantu benshi hari amashimwe bagira y'ubuhemu barahemutse
umuntu akarya impfubyi n'abapfakazi akubaka inzu agahagarara hari agatanga ituro kandi ituro rye niryo bakomera amashyi nago bakomera amashyi imana kuko avuze ibyo atanze mwumva ariho bayita bakoma amashyi none yashimye imana mwa bwa buryo abashimye shitani mu izina ry'imana kuko iyo nzu ari mashima yubatse mu mafaranga y'impfubyi n'abapfakazi umuntu araho ngo nta myambara agira ariko yagiye ahantu arazamana mu 200 agura imyambara arashima imana kuko yamuhaye imyenda tayarashimye shitani mu ijwi hanyuma bakamuhanurira ko 2020 imana imuzamuye imuteje imugiriye neza izamuha vigo na vewiti na kadastere ngo azajya agenda atikoraho ngo akanezerwa akavuga ati haleluya ngo haleluya so naha rero niho umwakuzira umuntu umugabo asanze wamubeshyeye yo yihagararaho arakuvutura ibindi kazakurikiranwa n'inkiko imana rero ntikeneye abantu bayibeshyera ahubwo imana ikeneye abantu bayirindira ikazazana ibintu byayo neza izina ryayo rigahabwa icyubahiro urakoze cyane hari wahereje ikibazo yavuze ati nitwa Niyonsenga Auguste Nyamasheke nimumbarize abo batumirwa niki wakora kugira ngo ugume mu rukundo rw'Imana kandi tubashimiye ikiganiro mutugejejeho aho se wakwirirwa umusubiza ikintu kinini niki wakora ngo ugume mu rukundo rw'Imana niba yumvira bakayikorera n'ukumvira Imana no kwihana gusa nta kindi Imana imuhumugisha akoze cyane ndagize ati bonsoir nitwa Umuhire turi gukurikiranira ikiganiro turi gukurikirana ikiganiro cyanyu ikibazo mpuye nacyo numvise bavuga ko iminsi y'umunyabyaha aba ari mike none abapfa bakira abana bibitambambuga nabo baba bishwe n'icyaha nicyo kibazo naringize murakoze oya ntabwo abana babishwe n'ibyaha nta nubwo abapfa ari abana babishwe n'ibyaha cyane ko hari abapfa bakivuka hari abapfa bakuze hari n'abapfa bashaje iminsi imana rero yavuze y'uyu munyabyaha nuko nta mumara yimaramo yaba mike yaba myinshi impamvu rero Bibiliya yavuze ngo iminsi y'umunyabyaha ni mike n'ubundi nta mumara bafite nta Imana iba yaramubonye ntabwo rero upfuye ari umwana abafite icyaha cyangwa se upfuye gutyo kuko hari n'abapfa ari abantu b'Imana kandi bagapfa bakiri batoya ahubwo ni uko impfu zitandukanye hahirwa abapfa bapfira mu mwami iminsi y'uwo mikeya rero nuko ntacyo aba yaramariye Imana ntaho abagiye nta murimo n'umwe mukurikira no mu isi abameze nk'utaravutse n'ubundi naho gupfa ni bisanzwe murakoze icyo navuga ni kimwe nuko icyo Bibiliya ivuga cyo kiba ari ukuri ntabwo ihinduka ibivuze ngo iminsi y'umunyabyaha izaba mike ntabwo wafata kubera ko Bibiliya yavuze icyo ngo uvuge ngo noneho wa mwana upfa ni ukuvuga ko abantu badakora ibyaha bo batapfa babaho bakaramba yewe niko abyumva ngiye nasomye Bibiliya imbwira ibintu bikomeye hari n'abantu Bibiliya imbwira ngo urupfu rw'abakunzi b'Uwiteka n'urw'igiciro mu maso ye iyo ni yanditse muri Zaburi 116 umurongo wa 15 ahubwo uvuga ngo ni nayo sije yakorara impuhwe zigisenye nicyo giterane barakigira ngaruka mwaka cyitwa urupfu rw'abakunzi be n'urw'igiciro cyishe namubwira nanone ko yakwibuka uko Pawulo yaravuze ngo niba turiho ni Kristo no gupfa kandi no gupfa nabyo ni inyungu no kuvuga ariko ku muntu wamenye Imana niba rero umwana avutse umwana ntacyaha bafite umwana n'umwana Dawidi yaravuze ngo iminsi yangiye yo kubaho wayimenye itarabaho n'umwe buri muntu afite iminsi yazabaho ariko hari igihe umuntu we iminsi yayigira mike Imana iba yaramugeneye kubaho hari ibintu bibaho bikadutungura urupfu rwazanywe na Adamu icyaha cyaje mu isi kizana urupfu niyo mpamvu abantu bapfa hari abantu bapfa kuko barwaye bagapfa hari n'abagira impanuka bagapfa abo ngabo ntabwo bavuga ngo ni ukubera ibyaha niwe mpamvu bapfuye ariko noneho umuntu watangiye kubaho watangiye gukora watangiye kugira ubuzima Bibiliya itubwira ngo uyu muntu mu mikorere ye ngaho nawe nashaka yigenzurire mu myaka sinzi imyaka afite ariko urebe aho wakuriye ba bantu bakuze bakubita abandi babatera amangumi babaniga birirwa batobora amazu umbwira ahantu bari nta minsi bamara ibi ni ijambo ry'Imana ryavuze iyo ryavuze ibintu birya birangije unatwigisha kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge
kuko ndabizi ko araho yobu yavuze ngo niki gituma abanyabyaha babaho bakisazira ndetse bakarushaho gukomera ubwo ni igitabo cyayo bice 21 murongo wa 78 ndetse aranavuga ngo urubyaro rwabo rukomerera imbere yabo icyo giye yobu yabivugaga bavuga ati ko gina kiranutse nkaba ngiye gupfa abana banje baranshizeho kandi nkaba mbona abanyabyaha baguwe neza ariko umubwiriza yavuze ngo ikise yaravuze ngo nubwo umunyabyaha cumura karijana akarindwa ariko abubaha imana bari imbere yayo nibo bazagubwa neza kuko bibiliya yo haranigera ikatubwira muri petero urwandiko rwa kabiri rwa petero ngo umwami imana ntitinze isezerano ryayo nkuko bamwe batekereza yo kwitinza itwihanganira idashaka kwagira n'umurimboka niba hari umuntu ubundi urindwa cyane ariko iminsi yo kurindwa igirwa igihe niba hari umuntu ubundi urinzwe cyane witaweho n'umunyabyaha imana ifiteho umugambi ko azakizwa uzamubona imana iramurindika murinda ukajya wibaza hari umuntu wambwiye ngo yigeze atahana imodoka yasinze ngo aragenda yiparika mu rugo mu gitondo abyutse ayitegereje yibaza ukuntu yahageze imodoka yageze hano yahagurutse yasimbutse ntabwo yamenye ko ari muri ya minsi yo kurindwa uriya muri imana imufiteho umugambi mwiza cyane ni ukuvuga umunyabyaha rero imana ibitseho umugambi w'uko azakizwa yuko azayikorera yuko azavuga ubuhamya uyu nguyu imana iramurinda bikomeye yanze bikunze ariko iminsi yo kurindwa igigira igihe cy'iherezo ko hari igihe iyo wanze kwihana satani nawe abari inyuma avuga ati reka nanjye atancika ibyo bintu byose tugomba kubimenya cyane rwose akoze cyane undi yagize ati tubariza aba pasiteri uti kuki niba mukorera imana namwe hari ibyo mutinya kuvuga mutinya ko namwe byabagiraho ingaruka kandi byagafashije abantu ikindi bamwe muri mwe bitwaje ijambo ry'imana bakora amarurerwa atandukanye n'iki twabigiraho nizera ko muri abo ngabo babikoze tutarimo awe avuze bamwe muri twe aho nta kindi turi buvuge iyo ahubwo aza kutubwira ngo kuki kino mwagize ubwabwo kukivuga ariko ntacyo twatinye kuvuga ahubwo twavuze icyo twari dukwiye kuvuga hanyuma abo bakoze amarorerwa cyangwa banayakora bibiri iravuga ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa mbwiriza ubwoko ubwo ni abapfapfa bavuze ariko birangira basubiye mu bupfapfa bwabo ntabwo bose babigenderamo rero hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari urakoze neza ati mwiriwe neza ndasaba ko mwasengera nkabona amavuta itabaza ryanjye rikongera kwaka Imana imuha amavuta rwose itabaza rye ryake amen cyanyuma ikibazo gihari nuko hamwe mu umuntu yakagiriye yagakiriye ahakura ibikomere birutaho hamwe mu nsengere ko bashishikajwe no gusuka amavuta ku bakristo ngo ni imigisha kandi ariko babasaba ibiguzi ubwo koko izo ntama zibigenze gute imana itabara intama zayo n'ukuri Efurayimu yivanze n'andi moko niyo mpamvu abahanuzi ubuhanuzi bwazanye indi sura itari nziza yari Paul ukunda ibiganiro byanyu aho ntacyo turi bumusubize gukunda imana ni umenywa nayo kandi nanone nta kintu waha imana ngo ugire ikiguha burya imana ntigurisha nta kintu waha imana ngo ugire ikiguha ikindi kandi kubera ko abantu bakuriye mu buzima bubababaje bunabagoye ibintu byose bumva ari uko byagakwiye kugenda cyane ko abantu batigize bigishwa imana bavumbutse babigisha ibyo ntibigize bigishwa ijambo ry'imana rero riravuga ngo iyo baba abanyabwenge bagakwiye kwita ku iherezo ryabo naho ibindi buhanuzi ibiki ntabwo twaburwanyije bubaho ariko bw'ukuri nibwo twemera imana nibaho umugisha okay akoze cyane nshuti bakunzi ndabona iminota igenda yegereza gusoza najya mu minota dusigaranye nongere nsabe Marcel muri uru rugendo tugiyemo twerekeza muri 2025 ese umuntu afashe icyemezo cyo gukizwa cyaba ari icyemezo cya kigwari ese hari abandi bantu bakomeye mu gihugu waba wari wabona bakizwa cyangwa ni ibintu by'abantu binjije bazakagendana gusa hari umuntu ushobora kumva gukizwa rero ni ibintu by'abantu bahasi urakoze iki kibazo kiroroshye gusubiza
ngira ngo ubu ngubu muri no minsi umuntu aho atuye yabona ko abantu bakijijwe ubu ngubu batari abakene gusa ntabwo ari abantu batize gusa ubu bantu bakijijwe ahubwo hagiye bibaza ngo mbese ko kera hakijijwe batarize n'aba bakene bibumbiraga inkono ko hari bwo abantu bari bakijijwe bubaha imana ba ubu ngubu kabona bisa nk'ibigenda bizamo gukayuka cyane niho wakwibaza ariko namubwira neza yuko gukizwa n'umugisha umuntu ashobora kubona mu migisha yose yateganyijwe y'igitangaza ushobora kugira gukizwa kuri mu bintu bya mbere kubera yuko birimo gutunga umutima utakurega ikibi cyo nicyo bibiri ivuga harimo amahoro yo mu mutima harimo gukora jyewe nkiri muto najya nkunda gukora siporo cyane najya nkora siporo naya ntirira ibyuma biremereye yewe nigeze no gukina n'amakofi najyaga nkora ibintu mbega nshaka kugira ngo ngire ibituza ngire amaboko naya nsoma ibitabo byitwa Sali ni ibitabo byandikwaga by'abasportif bajyaga bavuga ngo iyo ukora siporo ngo wambara agapira kakakubera ngo uratambuka ukaberwa mbega ugabona bashyizeho nk'abakinnyi b'abahanga tuzi bateru ba Arnold Schwarzenegger abandi bakajya bavuga utuntu duto tudukote twabo nyine noneho akavuga ngo iyo ahubwo nge naje gusanga iyo umaze gukizwa niho wambara umupira ukaberwa niho utambuka ukumva ni sawa niho uvuga kuko ufite aho uhagaze kuko nta mutima ugucira urubanza ubuhari ibiro nabwira umuntu waba ufashe umwanzuro wo gukizwa yuko afashe umwanzuro mwiza ibyiza biri imbere Imana imurindiriyeho ibyiza byinshi kuko Imana hari ahantu bibiri ivuga ngo ni umukiza w'abantu bose ariko cyane cyane wabizera iyo hajemo ijambo ryitwa cyane cyane abavuze ijambo rikomeye Imana ikunda abantu bose n'abantu yaremye ariko iyo uje muri wa murongo wavuze ngo abamwemeye bakize n'izina rye yabaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana uburetse kuba umuntu w'Imana ubaye umwana w'Imana uhindutse umwana Yobu yaravuze mu gice cya 22 umurongo wa 21 ngo noneho iyuzuze nayo ubona amahoro ubwo nibw'ibyiza bizakuzaho uwo muntu rero namubwira nti Imana iguha umugisha uwo mugambi ufashe ntabwo ari mubi kandi ntabwo wapfa kuwufata wenyine ubwo ni umwuka w'Imana ukuyoboye Imana iguha umugisha nawe kiriya kibazo kivuga ngo ese hari abantu nzi bakijijwe Imana yanjye ese wahereye kuri twe wahereye kuri twe ko natwe tuzi ko Imana ari umuntu wigeze kuvuga ngo Imana ishobora guhamagara umuswa ariko ntikoresha umuswa Imana iraguhamagara umuswa ikagutunganya ikagutegurika ba Petero bahamaga wari abantu b'abarobyi bato abantu batigeze biga ariko iminsi yose ngo abantu barababonaga babona ubwenge bafite bakubwira ati buriya bwenge babanaga na Yesu kabati ya abantu babanaga na Yesu hariho rero ibintu byinshi cyane Imana idushyiramo ariko Imana nta nubwo yananirwa guhamagara Imana ihamagara ingeri zose Imana yarahamagaye iki gihugu dufite abantu bakijijwe b'inzego zitandukanye kandi Imana ikomeze kubaha imigisha mu mirimo yabo benshi huko hanyuma Imana iyo mugisha dufite abakijijwe ahantu henshi ariko ikigenderewe cyane nuko ukwiye kureba ngo uyu muntu imbuto ze zirabivuga hehe ariko n'umukire wa mbere ku isi n'umukire sita ntabwo wigeze wumva amakuru bavugaga ya ba Billy Graham n'abandi bose bari abagabo ari abasaza bari abarokore beza b'abakirisitu kugeza no ku rwego umuntu bamutorera kuba perezida wa Repubulika kanga kavuga ati giye wangira umwami w'ishyanga rinini cyane ntagira imana nacyo byaba bimariye agakiza karamuryohera arakizwa agakiza rero ubwo naka abantu basobanutse imana ibahumugisha oya hari umuntu rwose wigeze atubwira ukuntu hari ibihugu bitavugirwamo ubutumwa bwiza bigeze barega umugabo ngo nabwo yize ntabwo byari byemewe kuvugira mu ruhame utarize hanyuma baramuhamagara bamubwira ati ibintu urimo kwigisha wabisomye wabyize muri university ibintu uri kuvuga bavuga ko utigeze ubyiga wabikuye ati jewe ibyo navuze se ejo bundi ibyo navuze sinabyize muri Philippe muri Philippe aho niho nabyize byose ibyo nasomye muri Atene nabyize muri Philippines tabyize muri kubera ko umwuka w'Imana ashobora kukuvugisha nabyize nabyize muri Philippe rwose nabyize muri Philippe baravuga ati urubanza si ubwo
muri rwa muvuga ngo muri ntize igitabo gihenze cyane ku isi gikomeye ni bibiliya bibiliya irimo ibintu byiza abantu bashobora kwicara bakagira ngo ubuhanga buhari nubwo kwiga gusa ukuvura dufitemo abaganga bakishijwe bakavuga ngo ubuhanga buhari nubwo kuba injiniya mwiza dufitemo aba injiniya bakishijwe cyangwa umusirikare cyangwa umupolisi turabafite ariko ubuhanga bwa mbere bushobotse nubwo Imana iguha iyo umuntu akijijwe Imana mu buhanga uwo muriro namubwira Imana iguha umugisha twagiye tubona abantu bakijijwe batinyaga no kuvugira mu ruhame batarakizwa uyu munsi akubwira ati Imana yampaye gutinya amen nta wundi muntu ujya yigisha ibi bintu abantu benshi bajya kwiga kuvugira mu ruhame bakarangiza batabishoboye ariko umuntu utarigeze agera handi yanajya kubyigira agahagarara mu mbaga y'abantu buzuye stade akavuga cyane akazashima Imana ngo ngiyewe narashoboye abantu bajya bavuga ngo barukuri ngo baratinyuka ngo bahagarara imbere y'abantu icyo nacyo nukwiga namushishikariza yuko yatera intambwe gusa ibindi Imana izabikora Imana ibaho umugisha akoze cyane Pascal mu minota nk'itatu cyangwa ine abantu wababwira iki muri uyu mwaka dutangiye cyaba nk'impamba kugira ngo ubuzima bwabo mu Mana buzakomeze nababwira ngo hahirwa umuntu wiringira uwiteka akamubera ibyiringiro uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi cyangwa y'umugeze azabaho atushye nk'icyo giti icyo azagerageza gukora cyose kizamubera cyiza kandi cyo nabasha kuvuga hano ntabwo gukizwa gukuraho gupfa hano ubwo gukizwa gukuraho kugeragezwa ariko bifite inzira binyuramo bikakurinda ku buryo usigarura aho wumva nubwo biriho ariko uri amahoro muri imbyo yaravuze ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro byose bizambera byiza no mu byago nzaririmba ntabwo rero gukizwa cyangwa ntabwo ikiganiro turimo tuvuga cyangwa ntabwo amasezerano ntabwo ibi byose turimo tuvuga bikuyeho ibibazo mwisi ariko ibibazo bije bigusanga hehe hanyuma iyo Bibiliya ikavuga ngo bari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kandi ububata bw'urupfu n'icyaha ntago bizabarangwaho nta kindi rero navuga ngo nibayumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo bari mu mahoro Imana izabafasha kandi izabagirira neza murakoze cyane ndabashimiye rero nshuti bakunzi mwakomeje gukurikira ikiganiro ni